Apostle, we hear of this. Kwisutamisha. Yaba umuntu unyara gutya.
n'urusazi rurasha ukajya ngo nimiti ntibayifata ariko Ntago nsaze mwari mubizi neza ko hano hepfo bahubatse piscine ahubwo no musaza afite ikibazo cyo mu mutwe ndabona mwebwe muntu asa nkaho muvuye nakuru umwananiwe pe njyewe ntago nsikubaha abakuru iyo banze njya kubujashwa ndabatuka piscine muri iri shyamba rimeze nk'uko mba nurunguru kuri muri arunguruka ntago mubizi nabonye imisozi hakurgiriya ngo n'indi hakurgiriya ariko abasaza b'iki gihe mwabaye muti ese baby abasaza nk'aba ngaba gihe niyo mpamvu rero ubundi ntago nyimenya kubaha abantu bakuru nta niyo mpamvu yo kubumva kuko umuntu nashaka kugira inama ngo ujye bubaha abantu bakuru kuko n'injiji zirakura ntago ari ubujiji ese mwiyemwe bako nimunubaha n'abakuru ahubwo se ubwo ibyo ngibyo ntitudahagarikirije mu muhanda ahubwo ubusaza bw'iki gihe uzi yuko kugira ngo bukuru ubwenge bujya hejuru ahubwo busubire nabagiraga inama naho ubundi ato utanyanduze wayishyise atwaye n'imbaraga nanjye dushyireho ariko reka mbabwire bana wose utanyegereye ntago wavuga ako akagenda muzehe twumvikana ikintu kimwe ugiye kuvumvura ubwuvumvura umuntu yumve vuba tufite urugendo tugomba kugenda na teta amateshwa aho ngaho vuba rero kukumva buriya kuva kera umuco wa kera abantu barakazanuraga uvuze ngo nibyo ngibyo ni ikibazo kitireba asubundi ubu iki gisaza gifite nayo kiri kuvugira ahora bana cyangwa umunwa gusa igira he nababwi ndoroye reka nkubarire mfite sumbirigi wambwaho sumbirigi ni ibiki muzehe nana wa musaza uri hano ndabona ntatanga ifite inkoko nanjye ntacyo nzi bana bahe na twiza ni imitungo ya kizungu yaje mwe muzi nka gusa umva muzehe vuga vuba utubwire ibyo tubwira twigendere dufite aho turimo turajya mureka kunyiyegerezwa hano ni ifamu yawe base ifamu nagiba apasu wiyavu disi ntabwo ari ifamu iba musaza rero uno musaza ndabona arimo aradukerereza ntabwo uzi kuvuga ibyo ushaka kuvuga umva bavuga karasi tubonye ushobore kuba hari ihuriye n'iri wa mugani Krasino mu saraje imisatsi yatari ubundi sungo afite abana barakugira bishaje nkuze ndoya mbaya aracyabona abana batakaza ureba ariko ntukoreho utankuze imisatsi zawe ngango ndebe se ariko ntukoreho akomeze uravuga nana twafite ari maravugira ubundi bafite ubundi ubwo hano harimo iki nese ubanga harimo iki harimo iki irimo uravugira nese hano ni famine muzere karata nkwibarize data surwara mu mutwe usko te bebe usko twa batwawe n'umusazi ahubwo se umva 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 wacha bariza ko wemze bas Moje mure. Nengiye gutelefona kuko twawe n'umurwayi w'umuntu. Ba mugani baze babyanze. Ba simwe mure. Inda ya mbaye. Kameme we. Nize mushiba ikagukaye mu mutwe. Eh kare. Shere kubara kuri zero. Umva. Tugendera rimwe aradutesha iki. Banaba
Naya famu ndaiba ha. Ha! Umuco warecitse koko. Ibiseze ntabwo twakabaye dufatiraho urugero. Nibyo biba bituma umuco dore uko kirebo.